yabasuhuje mwese hijya no hino ku isi ubu hari kwizihizwa umunsi mukuru ni umunsi mukuru wa Noheli umunsi witiriwe ivuka rya Yesu cyangwa se Yesu bitewe no kubyemera ni isabukuru nk'ayandi masabukuru yose uzi imyaka irenga magana irashize hirya no hino ku isi abantu bizihiza uyu munsi igitangaje nuko nubwo uyu munsi wizihizwa hirya no hino ku isi abantu benshi bakawubaha nuko benshi bawiziza n'ubundi batazi inkomoko yawo bawiziza batazi impamvu yabyo dore ko hari abahuza n'umunsi wo kwishimisha umunsi wo kwinezeza bakanezeza imibiri yabo kurya no kunywa ibinyobwa bitandukanye yewe n'ibisindisha uyu munsi wa Noheli hari benshi ndetse benshi cyane batawemera cyane ko nubwo wizihizwa n'abakristo hari abavuga ko ari umunsi wa gipagani gusa utanafite igisobanuro gihamye abandi bakawufata nk'umunsi w'ubucuruzi umunsi w'icyashara ku bacuruzi Bibiliya nk'igitabo cyemerwa n'abemeramana by'umwihariko abafite imyemerere ya gikristo ivuga iki kuri uyu munsi tariki ya 25 y'ukwezi kwa 12 niyo tariki ya nyayo Yesu cyangwa se Yesu Kristo yavutseho cyangwa se wenda nk'uko bivugwa n'umutsi muhimbano washizweho ibi byose nibyo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro cyanone turacukumbura ibinyoma byose byitiriwe uyu munsi wa Noheli umunsi utavugaho rumwe hirya no hino ku isi reka twegure inyandiko z'abahanga zitandukanye abahanga mu mateka ni inyandiko zivuga kuri uyu munsi umunsi wa Noheli ikaze wageze kuri RedBlue JD ubwo nta kabuza nyine uraza gusobanukirwa nge wumva nitwa Jackson Semahoro komeza kwihererana inkuru nziza biranze menya ko wisunze RedBlue JD wamenyekanisha ibyo ukora byose bikagira kure abantu bihumbi n'ibihumbi bakakumenya cyane ko muri iyi minsi isoza umwaka hashizweho promotion ku muntu wese wifuza kwamamaza ibikorwa bye binyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu zose zikurikirwa na benshi kuva kuri YouTube TikTok Instagram na Facebook wizuyaze dutume turagutumikira mu buryo bwose wifuza we duhamagare cyangwa twandikire kuri 0788 96 48 80 ntuzigere na rimwe wicuza gukorana na RedBlue JD RedBlue JD Ijambo Noheli rikomoka ku ijambo ry'igifaransa Noël iri naryo ryakomotse mu kiratini yitwa Natalis bivuze amavuka mu cyongereza Noheli ikaba yitwa Christmas mu cyongereza iri jambo ni ijambo ry'inyunge rigizwe n'amagambo abiri Christ ndetse n'ijambo Masi aho iri jambo rikomoka mu cyongereza cyakera Christmas ijambo ryakoreshejwe kera cyane iri jambo rikaba ryarakoreshejwe mu mwaka w'1938 naryo rikaba rikomoka mu kigereki ndetse n'ikiratini aho Christus bikomoka ku kigereki Christos na Mayesi rikava ku kiratini misa akaba ari amagambo abiri yahujwe ivuka rya Yesu rero rifatwa nk'ikintu gikomeye dore ko n'indangabihe dukoresha uyu munsi ya Anno Domini yatangiye mu bihe by'ivuka rya Yesu nubwo bwose abantu benshi bizihiza uyu munsi w'amavuko wa Yesu ku itariki ya 25 kuboza abahanga bagaragaza ko Yesu cyangwa se Yesu atavutse kuri iyi tariki kubera ko ngo umunsi wa Noheli waba waremejwe kugira ngo uhurirane n'imboneko z'ukwezi kwa mbere kwitumba winter solstice ngo kuko abaromani bawizihizaga ku itariki ya 25 kuboza buri mwaka gusa nubwo ari umunsi witabwaho cyane n'abakristo hirya no hino ku isi bamwe mu batizera Yesu benshi bawiziza nk'umunsi wo gusabana n'imiryango ndetse bakawufata nk'umunsi wo kuruhuka ubu henshi hirya no hino ku isi ni ikiruhuko benshi bari kumwe n'imiryango yabo basabana basangira ibyishimo uyu kandi ukaba umunsi urangwa no kugura ku buryo budasanzwe ugereranyije n'indi minsi yose igize umwaka imyambaro ndetse n'ibiribwa biza mu by'imbere cyane bikunze kugurwa cyane kuri uyu munsi wa Noheli mu myaka myinshi ya mbere y'ikinyejana cya 16 benshi mu banditsi bizeraga ko Yesu ngo yavutse ku itariki ya 25 kuboza Noheli ikaba ari umwe mu minsi yizizwa cyane ku isi ariko siko byahoze nk'uko benshi babitekereza nyuma y'imyivumbagatanyo y'abaprotestanti mu myaka y'1500 amwe mu matorero y'igiprotestanti yanze kujya yizihiza Noheli iki gihe aya madini n'amatorero yavugaga ko ari ibisigazwa by'ibyarangaga ubupapa uko imyaka yagiye ishira ariko cyane cyane nk'uko bigaragara ubu Noheli isigaye yizizwa hafi n'abantu bose b'amadini anyuranye cyane cyane ko no hanze y'urusengero ari umunsi wafashwe nk'ikiruhuko gikomeye cyane kurusha
ibindi byose mu mwaka. Mu bihugu bindi bigira umubare muto w'abakristo, naho ngo ntibibabuza ko uyu munsi wa Noheli akenshi ubusanga ari kunji. Igihugu nka Korea ahagaragara umubare muke w'abakristo, ngusanga biziza Noheli ku buryo budasanzwe, kuko ngo mu gihugu hose uhasanga imitako y'uyu munsi, imitako ya Noheli. Mu bihugu wenda bitiziza uyu munsi wa Noheli twavugamo nk'igihugu cy'Ubushinwa, havuyemo imijyi nka Hong Kong ndetse n'umujyi witwa Macao, igihugu cy'Ubuyapani, Arabia Saudite, Algeria, Thailand, Nepal, Iran, Turkiya ndetse na Korea ya Ruguru. Muri ibi bihugu byose usanga badakozwa iby'uyu mugenzo ndetse batajya banizihiza Noheli nk'uko ibindi bihugu bibigenza. Gusa nubwo bimeze bityo ariko ntibibujije ko uyu munsi wa Noheli hari benshi bawufata nk'ikinyoma cyangwa ubusa, bakavuga ko ari ibintu byahimbwe n'abantu bidafite aho bishingiye. Ese koko mu by'ukuri Yezu cyangwa se Yezu Kristo twumva yavutse tariki ya 25 nk'uko benshi babyizera? Niba se koko atari ukuri, kukivuka rye gyizizwa kuri iyi tariki? Nge nitwa Jackson Semahoro, uri kuri RedBlue JD. Niye mpamvu inyakuri Noheli yizizwa tariki ya 25 kuboza? Reka nabyo tubirebe. Kubera ko nta hantu na hamwe Bibiliya igaragaza itariki Kristo yavutseho ndetse nta n'inyandiko ibivugaho, abayobozi ba Kiliziya Gatulika bahisemo iyo tariki bashaka kuyihuza n'umunsi mukuru wizizwagaho imigenzo ya gipagani kugira ngo bayiburizemo. Abaroma bakaba barawufataga nk'umunsi wizizwaho ivuka ry'izuba ritaneshwa, bishimira ko izuba ryongeye kuboneka. Ibi bikaba byarakozwe kugira ngo abapagani bahindukirire ubukristo, barusheho kubuha agaciro. Urugero, ibiti bizwi ku izina rya Evergreen, ibi ni ibiti bihora bitoshye umwaka wose. Ibi byakoreshwaga n'abapagani mu mihango yabo, biza kwifashishwa noneho n'abakristu bakajya babitakaho imbuto zo mu bwoko bwa pome, bashaka kwerekana ubusitani bwa Edeni. Kuri ubu izi mbuto nizo zaje gusimburwa n'imitako tubona ku biti bya Noheli kuri ubu ngubu. Mu kinyejana cya 4 ahagana mu mwaka wa 330 nibwo umwami Constantine yashizeho umunsi wa 25 kuboza nka Noheli y'abakristu. Hanyuma biza kwemezwa burundu na Papa Rebellious ko ari wo munsi nyawo wo kwizihizaho isabukuru y'amavuko ya Yezu Kristo. Abanditsi, abahanga mu mateka, abacukumbuzi bo ni iki bavuga kuri uyu munsi, umunsi wa Noheli ubaho n'abatari bake? Mu binyejana byinshi bishize abanditsi b'abakristo bagiye bagaruka cyane kuri Noheli nk'itariki y'amavuko ya Yezu Kristo. Mu kinyejana cya 18 abantu bamwe batangiye gutanga ibindi bitekerezo byabo ku bijyanye na Noheli. Isaac Newton uyu yaramamaye cyane, uyu kandi yavuze ko umunsi wa Noheli ngo watoranyijwe hagendewe ku bihe by'ubukonje bukabije, ubw'izuba riba rigaragara mu gihe cya mu gitondo, winter solstice, rikarasa rishinze, igihe abarumani bitaga Bulma, kikizizwa ku itariki ya 25 kuboza. Mu 1743 umudage wari umuhanga cyane akaba umuprotestant yitwa Paul Ernest Jablonski, uyu yavuze ko Noheli yashizwe ku itariki ya 25 kuboza hagendewe kuyijyanisha n'umunsi w'izuba ku barumani, dies natalis solis inventi, kandi ngo wari umunsi wa Kiliziya mu mwaka w'1889, kandi ngo wari umunsi wa Kiliziya. Noneho mu mwaka w'1889 Louis Dunchneze we yavuze ko umunsi wizizwaho Noheli ngo watoranyijwe habazwa amezi 9 nyuma y'ivuka rya Yezu. Gusa ariko n'ubundi ivuka rya Yesu naryo rikomeza kubingora abahizi cyane, ko hari ibigaragaza ko igihe bivugwa ko Yezu yaba yaravukiye ngo hari mu gihe cy'ubukonje, ndetse bakavuga ko iby'abungeri batangaje ko babonye Yezu nyuma yo kuryamishwa mu muvure akimara kuvuka i Betelehemu, ngo bitumvikana ukuntu bari aha hantu kandi hari igihe cy'ubukonje bukabije ahanyine i Betelehemu mu gihugu cya Palestine. Yezu Kristu cyangwa se Yezu yavutse ryari koko? Itariki ya 25/12 byaba ari ibinyoma byahimbwe? Mu gucukumbura iby'iyi ngingo reka turebe inyandiko zitandukanye harimo n'iza Bibiliya mu Isezerano Rishya cyangwa se New Testament, dore ko ariho hagaragara inkuru ya Yezu Kristu akimara kuvuka. Ku ikubitiro mu gitabo cya Luka
ku gice cya mbere umurongo wa 24 kugera ku wa 26 haratubwira ngo bukeye umugore we Elizabeth asaminda abihisha amezi 5 mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabrieli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Inazarete. Ayo ni amagambo dusanga muri Luka igice cya mbere umurongo wa 24 kugera ku wa 26 mu kwezi kwa gatandatu ahabyumvikanye neza. Mbese ko marayika yasanze Maria akamubwira ngo azasaminda, hari ubwo yigeze amubwira ngo usamye inda ngo byibuze duhere ubwo tubara kandi tukwemera ko nubundi Yesu ngo yavukiye igihe kingana n'icy'abandi bana amezi 9. Niba marayika Gabrieli yarasanze Maria mu kwezi kwa gatandatu, amadini akavuga ko yavutse mu kwezi kwa 12 babivanye he? Icyo ni kimwe. Nanone kandi muri iki gihugu cya Palestina aho bivuga ko Yesu yavukiye bafite ibihe bine by'umwaka ari by'umuhindo, impeshi cyangwa iki urugaryi ndetse n'itumba, kandi bigaragara yuko mu Bisirayeli nta bashumba cyangwa sabungeri yewe n'amatungo byabaga bikiri mu misozi no mu rwuri mu kwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 12 ukwa mbere ndetse n'ukwa kabiri, kuko cyabaga ari igihe cy'ubukonje bukabije. Icyo gihe cy'ubukonje kirangiye nibwo Abisirayeli batangira gukwezi kwabo kwa mbere bitaga Habibu. Nta kuntu rero Yesu yaba yaravutse mu kwezi kwa 12, kuko guhera mu kwa 9 cyabaga ari igihe cy'imvura ndetse n'ubukonje byinshi cyane. Abo bashumba cyangwa se abo bungeri baba baramuboneye hehe? None bigeze mu kwa 12 cyari igihe cy'ubukonje, byo byari bibi kurushaho kuko amatungo n'abantu byari kwicirwa n'ubukonje n'imvura mu misozi. None se koko niba bimeze bityo, ubwo murabona byashoboka bite ko abashumba cyangwa se abungeri bari kuba bari mu misozi kugeza icyo gihe? Ibyo ni ibimenyetso byinshi bigiye bitandukanye bivuga kugushidikanya ku kuba Yesu cyangwa se Yesu yaba yaravutse ku itariki ya 25 y'ukwezi kwa 12 umunsi wizizwaho Noheli. None se koko uretse itariki ya 25 ukwezi kwa 12 haba hari indi tariki Noheli yizirizwaho? Reka nabyo tubirebe. Bimwe mu bihugu bikurikiza kalendari ya kera izwi nka Julian calendar birimo Ethiopia, Uburusiya ndetse n'ibindi bitandukanye byiziza Noheli tariki ya 7 Mutarama cyangwa z'ukwezi kwa mbere. Iyi tariki ikabihura n'itariki ya 26 kuboza kubakoresha kalendari y'ubu izwi nka Gregorian calendar cyangwa se kalendari ya Gregoire. Ubushakashatsi bugaragaza ko 90% by'ibihugu byiziza uyu munsi biwiziza tariki ya 25 kuboza. Tariki ya 25 kuboza, ahantu henshi uhasanga imitako ku munsi wa Noheli ngo bikaba ari ibintu byo kuva kera mu mateka y'uyu munsi. Amabara akunda kwitabwaho abantu bataka kuri uyu munsi ni ibara ry'umutuku n'iry'icyatsi kibisi. Andi mabara abantu bajya bakoresha ni umweru, silver ndetse n'ibara rijya gusa na zahabu. Umutuku ngo ugaragaza amaraso ya Yesu yamenekeye ku musaraba, icyatsi kibisi cyo kikavuga ubuzima bw'iteka. Igiti cya Noheli benshi bakunze gukoresha bataka kuri uyu munsi, benshi bagifata nk'ihinduka ry'abapagani. Mu cyongereza Christmas tree cyangwa se igiti cya Noheli ni izina ryatangiye gukoreshwa mu mwaka w'1835 rivuye mu Kidage. Igiti cya Noheli cyaba gifite inkomoko mu Budage mu kinyejana cya 18, ariko benshi bavuga ko Martin Luther King ari we watangiye kugikoresha mu kinyejana cya 16. Mu Bwongereza uyu muco w'igiti cya Noheli wahagijijwe bwa mbere n'umugabekazi Queen Charlotte, umugore wa George wa gatatu, ariko biza gushyirwamo ingufu n'igikomangoma Prince Albert mu gihe cy'ingoma ya Queen Victoria. Mu mwaka w'1841 igiti cya Noheli cyari kimaze gukwirakwira mu Bwongereza hose. Mu mwaka w'1841 kandi abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo batangiye gukoresha icyo giti, igiti cya Noheli. Habaho kandi indirimbo za Noheli zizwi kuba zaratangiye mu kinyejana cya 4 i Roma mu Butaliyani. Indirimbo nk'izo harimo nk'indirimbo y'Ikilatini izwi ku izina rya Veni Redempta Gentium, yanditswe n'umugabo witwa Ambalos, umukuru w'abasenyeri Archbishop wa Mira. Indi ni indirimbo yitwa Caude Natus Ex Palentus, iyi yahimbwe inandikwa n'umuhanzi w'umwesipanyoru witwa Prudentius mu mwaka wa 1413. Ubu kandi iracyaririmbwa mu nsengero nyinshi zigiye zitandukanye kugeza kuri uyu munsi.
Impaka nubundi zirakomeza ku munsi wa nyawo mu byukuri Yesu Kristo yaba yaravukiyeho nk'itariki ihamye itari 25 z'ukwezi kwa 12 nkuko benshi bakunze kwizihizaho Noheli nkuko bimaze kuba umuco. Nyamara ariko itariki yivuka rya Yesu ntizwi neza. Isezerano rishya muri Bibiliya naryo ntago ryerekana itariki yavukiyeho. Agana mu mwaka wa 200 nyuma ya Yesu, Crema of Alexandria yanditse ko mu gihugu cya Misiri hari abizizaga ivuka rya Yesu kwa 25 z'ukwezi kwa Passions. Iyi ikaba ari itariki ijyanye neza na 20 Gicurasi cyangwa z'ukwezi kwa gatanu. Teraturian wabayeho mu mwaka wa 220 nyuma ya Yesu. Mu nyandiko ye ntabwo nawe yigeze agaragaza ko Noheli ari umunsi ukomeye wizizwaga na Kiliziya Gatulika muri Afurika. Nyamara ariko mu gitabo Chronography cyasohotse mu mwaka wa 221 Sextus Julius Africanus yavuze ko Yesu yavutse kwa 25 Kuboza ari nayo tariki kuri ubu ngubu yizizwaho nk'umunsi w'isabukuru ye. Gusa ariko De Pascha Compotus ni ingengabihe y'iminsi mikuru yashizwe ahagaragara mu mwaka wa 243 itangaga itariki ya 28 Werurwe kwa ariyo tariki y'amavuko Yesu Kristo yaba yaravukiyeho. Muri 245 umuteologian yitwa Origen of Alexandria yagize ati usanga abanyabyaha gusa Farawo na Herod aribo bonyine bizizi igihe bavukiye. Muri 303 umwanditsi w'umukristo Albinus yarwanyije cyane igitekerezo cyo kwizihiza ivuka ry'Imana cyangwa se ibigirwamana ngo bikaba bigaragaza ko muri iki gihe Noheli ngo yari itaratangira kwizihizwa. Kugeza ubu nubwo bimeze bityo hari ibihugu bigenda biza imbere mu kwizihiza Noheli icyane kurusha ibindi ku isi. Igihugu kiza imbere ku isi yose mu kwizihiza Noheli haza igihugu cya Canada, igihugu cya Norway, Iceland, Liechtenstein ndetse n'igihugu cya Finland. Nibyo bihugu biza imbere mu kwizihiza Noheli cyane kurusha ibindi bihugu byose byo ku isi. Gusa nanone hari n'ibindi bihugu bidakozwa ibyo kwizihiza iyi Noheli habe namba. Ahanini ibi bihugu impamvu bitizihiza uyu munsi wa Noheli nuko usanga abaturage babyo benshi ari abamizirima cyangwa se ari abayisilamu, keretse wenda nk'igihugu cya Korea y'Amajyaruguru iyobowe n'umunyagitugu Kim Jong-un akaba ngo yarabujije abaturage be kwizihiza uyu munsi wa Noheli dore ko ngo atawemera. Igihugu nka Afghanistan, Algeria, Britani, North Korea cyangwa se Korea y'Amajyaruguru, igihugu cya Libya, Mauritania, Saudi Arabia cyangwa se Arabia Saudite, igihugu nka Somalia, Tajikistan, Tunisia, igihugu nka Turkmenistan, Uzbekistan ndetse na Yemen. Ibi ni bihugu biza imbere cyane mu kutizihiza uyu munsi wa Noheli. Nubwo bimwe mu bihugu bitawizihiza ariko hari n'ibindi bihugu byo biwufata nk'umunsi w'ubucuruzi aho kuwufata nk'umunsi w'ikiruhuko. Amashuri, amabanki, amasoko byose biba biri gukora nk'uko bisanzwe. Yewe ntibanagaragaza n'igikorwa cyo kujya guteranira hamwe mu masengesho. Ibyo bihugu birimo Azerbaijan, Bahrain, Cambodia, igihugu cy'Ubushinwa, Comoros, Iran, Israel, igihugu cy'Ubuyapani, Kuwait ndetse n'ibihugu nka Mongolia, Maroc, Oman, Pakistan, igihugu nka Qatar, Thailand, igihugu nka Turukiya ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu utibagiwe n'igihugu cya Vietnam. Ahangaha gahunda zabo zo zirakomeza nk'uko bisanzwe nkaho ntacyabaye dore ko uyu munsi wa Noheli bawufata nk'umunsi utabaho. Ngaho nguko ngibyo ibya Noheli n'inkomoko yayo itaravuzweho rumwe yaba impimbano cyangwa se ari ya nyayo. Ibi byo ntibyakabaye urubanza. Umunsi mwiza kuba yemera mwese n'abatayemera uburenganzira bwanyu bwubahwe. Ndabashimiye ku mwanya wanyu muha RedBlue JD. Ibitekerezo byanyu nibyo dushingiraho. Yitwa Jackson Semahoro. Ibihe byiza nibyo mbifuri. RedBlue JD.